Kujya gutaka inzara wapi? Biza Ntabwo bite? bibaho, ntabwo bibaho pe. Ntabwo byashoboka, ntabwo byashoboka. Ah, bimeze bite se? Komera cyane. Biza bite se, bro? Eh, naborose. Urarakaye, urarakaye. Eh, urarakaye cyane. Eh. Ah, njye inzara yenda kubitana mu mwanya. Amakuru ufite? Amakuru sinayakura he, man, ko mugeraga mu rugo kandi nta kazi ngira. Telefone? Telefone si mu biki, nuko nyifite kandi na jari yambaye. Hari ukuntu ukura amafaranga mu muhanda. Ugize ngo? Njya kukwereka aho amafaranga ari wa. Kuyakurura. Tugenda ariko nkwereke. Ah, tugende wenda uno munsi nararandiye mashi. Rero inzara yari imereye nabi, nari amafaranga arahari. Sibyo, ubwenge wowe umushakisha amafaranga. Gusa none ko ruri hirya na hariya. Gusa waje nkakwereka. Ari nta rugo rurimo, ubwo ndi buze kubigenza nera. We nungukorera umuti. Ah, umuti. Umva amafaranga weho, umva. Njye maze umwaka narya. Ngwiki, urarisha? Ujyaga utuboga Umva. natwo. Uranywa usagure. Umva. Nta mpamvu n'imwe. Nashimira Imana pe kabisa. Kurya. Kurya ari cyane rwose. Eh eh eh, naje njye. Umva, bayeho nkwereka rero. Umva, tugende pe kabisa. Mbese ko mbona ungejeje hano? Eh. Eh? Eh, nambwira. Hari ukuntu ufata nimero, ugahita uhamagara umuntu. Mbese uti nkwiherejeho amafaranga. Urumva, ubu nkambwira nka nimero. Eh, mfite nomero nyinshi cyane, sibyo? Z'abantu b'abakire. Kandi bagakora Dore abifite amafaranga, ntuzasonze ufite abakire. Ariko mana we, uzi mbaye umukire. Umva. Waba umukire wa uraje urabona rasoya buri munsi. Ngandika, andika nomero z'uyu muntu, uyu mukire: 073 662 622 8 8 72 72 34. 34. Iyo niyo umuherwe. Zibe zuzuye, zibe ziha ariyo akoresha. Ziruzuye. Mwana, urebe ko umuntu n'amafaranga. Ziba urebe ko zituzuye. Umva, ngiye kuba umukire we. Tugiye guhita tubona amafaranga. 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 Njyewe nyabonye noneho atari n'ibyo kukwirarira. Okay, zibe zuzuye: 1, 2, Izibare. 3, 4. 5. Zirarenze. 10, 10, ni 10. Oya. Oya, ni 1, 10. 2, 3, 4, 5. Zana nziyandikiremo, sibyo? Ziyandikiremo. 073 628 772. Eh, amafaranga we, 34. Ese ngizo ngaze ndayariye we, ariko se buriya barayaduha? Arayaduha. Bayamaye, umva, nahita ngura imodoka. Ndashobora gukorera. Ariko man, nzi ko bibaye nkwe. Kanongere rimwe. Ongera rimwe. Ehe. Sizi se? Reka nze turebe. Ni uri uwambeshe, urabeshe ngo ni umukene, nawe tangiye gutanga ibinomero. Nese hamagara indi urebe. Hereza indi. Eh, ariko man, ubu mbaye umukene. Ubu ugiye gutuma tubwirirwa. Eh, noneho nawe niho urira. Ubu mvasha niho ndira. Njyewe nawe ntabwo umenyaga iyo abandi barira. Ntawe njya. Ngambwira noneho izindi. 7. Eh, kanazizi se nazibagiwe. Reka twongere duhamagare ya yindi. Ah, yampaye. None siko biri kwangaza, hamagara kuri iki iyo nawe ufite. Kampamagare iyo mfite. Yahinduka. Eh, hamagara turebe. Urebe yanje ko itagiye gucamo. Ah, amakuru ufite. Mbese ariko uramaho nibaguha? Mvasha kagiye kuza mu kanya. Uramaho. Ah, ndaguha, ndabagusayidiye mbaye nkuguje nawe ugiye kuvugisha ubwenge nawe uzandwanira. Aha. Dore uko. Uzumaye. Wewe- Ariko camba ndi kwishima bitari. Ah, yagiciyemo. Ceceka. Ariko man, ceceka, n'ingamba barayaduha. Alo, Yego. Kutavuga. Ko nkuyoberejeho amafaranga ntiwayansubiza? Angahe? Nkuyoberejeho 54,000. 54. Undwanyeho rwose wayansubiza kuko bahita bahagarika na simukadi yawe nengeye kuyihagarikisha. Uzi ko njye ndi umuntu usenga rero, ndi umuntu w'Imana. Wamungira neza rwose, wamungira neza pe, wamungira neza rwose. Ntabwo nakwibira amafaranga rwose, kanze ndebe kuri balance niba ariho. Uramungiriye neza, uramungiriye neza. None ibi biraza kugenda gute kugira uyasubirane? Ubwo nyine urahita uyohereza kuri iyo nimero iguhamagaye. Ntabwo barankata se? Umva wenda banankate nta kibazo, ariko unsubiza ayanjye. Njyewe ufite mu ntoki ubundi basi ukagenda ukashiraho. Ubu ya kuri phone yanjye hariho 100,000. Hariho 100,000. Ubwo uranshiraho nyubiza ibyo 50, uranshiraho 70,000. Kuko rwose ndi pasiteri, njyewe ntuye Ikirinda, buriya ntago nakwiba amafaranga yawe. Ngirira turebe. Okay, kanze ngire kupa wongere umpamagare nkubwire niba nayohereje. Yego rwose pasite, yego rwose pasite. Zakanyashyireho. Sawa. None yabarami amaturo y'abandi tugiye kujya. Amaturo y'abandi ariko wamamaza waceceka. Amaturo ibyo by'amaturo birakureba. Umva rero Imana ndakuremeye utangiye kuvuga ngo Imana izatubabarira. Amaturo si Imana iryaga amaturo. Uri mwiza nta kibazo. Imana iryaga amaturo. Ariko waretse ukategeza ka message. Ariko se aya mafaranga ngiye kubonaho ntabwo birankoraho. Reba. Ya baba we. Ya. Ya. Ibyo wampishije ni ibitangaza, nicyo gituma umutima wanjye ubyitondera. Guhishurwa amagambo yawe kuzana umucyo. Aka kazaburi kajya kamfasha. Kanze ndebe indi zaburi ikunda kumfasha, ni zaburi ntacyo n'imigani, buriya kajya mu migani. Mwana wanjye ita ku bwenge bwanjye, tegera amatwi ubuhanga bwanjye, kugira ngo uhore witonda. Twari umuntu nibagiwe nari guha amafaranga. Umunsi nibwo turaveresa amaturo yo kwikanisa. Haba we kidikoni ntabwo ndi bumukire. Ewe we yewe we yewe we yewe we. Kanze ndebe verisa hakiri kare. Yaba mwana we, ibi ni ibiki Nyagasani? Amafaranga y'abandi barayajyanye. Kamamagare ya nimero nayashyizeho. Kanyahamagare. Yewe we, yewe we. Kanyahamagare we. Yewe nta n'amayinite mfite wowe, ndabigenza nte? Baba we, barayajyanye amaturo y'abandi we, amaturo y'abandi barayajyanye. Kanguze ndebe basi. Hafi banze no kunguriza we. Mana ntabara amaturo y'abandi we.